Ndagukubita shaka. Kagera hasi kagera. Ngwino, ngwino, afite sound, ifata sound urebe. Njyewe nashatse nakomeza Mukomeze muvuge, nkicara rero. muvuge. Njyewe nyine nshatse nakomeza nkicara. Wari uhagaze. Bashwanje. Oya, niba ari Hagarara. nyirasafari, niba ari Hagarara. biki. Washyano, hagarara nyine rero, yaravuze ngo. Haguruka. Mushwane. Umva nkubwire we, niba ari Umva. nyiramusafari, niba Nkubwire ari biki. washyano ry'umukobwa we. Njyewe uraje urebe hagati yanjye nawe. Bitize nta Uraje urebe hagati yanjye Murafata nawe. kuva mu gitondo mukabuza Umugabo abantu. wanjye uwo ari Murafata buhitemo. umwanya Atari mugatesha urugo. ingegera wa Sheri, Reba igihe mwahera. Sheri, reba, reba rya shyano ry'umukobwa wazanye, reba. Sheri, sheri bamufata gutya. Ubu se wowe Ibyo ubwira ariko ni ibiki? Oya. Reba iri shyano hirya rero rimenyera. Reba, Sheri. reba Ngaho ubwiza. ndebera ibintu wazanye. Urokora usigaye wirirwa wasamye muri Aha. karitsiye. Ubundi iki kintu wakibeshaho Nawe gute? urabizi ko ni mwiza, sheri. Noneho reba, reba, reba rino shyano Wakibeshaho wazanye ririmo riransuzugura kuri uru rwego. Nyumvira umuntu Ariko wagize sheri, umubyeyi uvuga ngo amashyano. Nyumvira umuntu wagize Afrika. umubyeyi. Sheri, ndavuze ngo irukane. Mbwira. Mada, ako ibyo ubundi iyo ni sede wamize wirirwa uvuga ngo uzongo nirukane mushiki wanjye. Fata amaraso yawe. Kuri iri Wirukane. shyano mu rugo nibwo tuzongera Ariko Ari kubona. uyu, ari wowe. Urabizi Ariko ko Uretse ari uyu nawe, ninde ukwiriye kuva muri uru rugo? Iri shyano wazanye. Uzi Kuki umwita ishyano se? None urabona ari umuntu uyu Ubwo nguyu. amaraso yanjye ni ishyano. Se niba mbaye ishyano, Ahubwo rimwe rya musaza wanjye Gashyantare. abaye iki? Ese ubu ubaye iki niba njye ndi ishyano? Uri umugabo, uyu ni umugabo wanjye, ntabwo ari uwawe. Akavukana n'ishyano. Uziko- Ere, Akavukana ah, n'ishyano. we, Akavukana n'ishyano. ntunansakurize, uyu ni Akavukana umugabo n'ishyano. wanjye. Reba ibyo wazanye. Sheri. Mada, mbabarira wubahe mushiki wanjye. Mwubaha, mwubaha, ariko mwubaha ibiki? Mwubaha ibiki? Ugendere mu nzu, ugende mu nzu hariya. Hasi. Ntagere mu nzu, njye ntari bugire mu nzu, ntaho ujya, ntaho ujya, sheri, ntaho ajya. Nta nzu yanjye winjiramo. Ako sheri, Ibintu urimo uzi ko bishobora kugukora wa mugore we. Ariko Reba, ariko uriya yibambishijwe cya gihe aragenda arabamba, none dore ubu nari kuboneka mushiki wanjye ibyo ubyumva. ubwira ni ibiki? Urebe ibintu urimo wigira aho ngaho. Sheri, genda kwiya. Genda mu nzu. Yibeshe, sheri, yibeshe, none yibeshe, yibeshe, yikandagire, yibeshe, yikandagire. Ubundi wagikuye he? Nta soni. Ibi bintu ntabwo bizakunda. Njyewe Ibi bintu ntabwo bizakunda. Sheri, njyewe ntabwo uri sheri agira, sheri, njyewe ntabwo agira mu nzu, sheri, njyewe kura rino shano ryawe hano, kura iri shano hano, njyewe iwanyu ibice ntabwo yari inzu yanjye, sheri, ntawe ntabwo ujya nakemura iki kibazo, Uyu iki ni kibazo. umugore. Nta soni. Okay, mbabara nifatire inkweto nigendere. Ugenda ujya hehe? Ugenda ujya ntabwo usigira ishyano Ngaho reka hano. reka twinjire mu nzu afate imyenda. Ntayo mwinjiramo, mbwira mu nkuzanire ibye. Reka afate inkweto njye nigendere. Nta soni. Urumva, fate inkweto nigendere. Byose wazumbwira ni ntabwo byavamo, njyewe ndabiranga, nta soni, urazambara sugiye. Ibi bintu ntabwo bizakunda, tuze turi. Ngaho rugumemo. Nizere ko Rugumemo wenyine. Mama nyine. Muze nyine. Urukweto narushatse rero ahantu nazishe ntabwo.